Uyu munsi mu ijambo rya Indi Ruzima rero tugiye kugaruka kuri Munezero Aline. Niyo mazina yiswe n'ababyeyi. Ni imfura mu muryango w'abana batanu. Ni umukobwa wivugira ko akunda gusenga, akaba akunda n'umurimo. Yavutse mu mwaka w'1995 avukira muri Kigali hari I Kanombe. Amashuri y'incuke yize muri Nono. Umuryango we waje kwimukira I Butare, amashuri yakomereza I Butare. Nyuma aza kwiga ibyumba, aza kuhava ajya gusoreza amashuri ye mu gihugu cya Uganda. Yiga mu mwaka wa gatandatu mu mashuri abanza nibwo yatangiye gukunda ibijyanye na filime. Icyo gihe yakundaga kureba filime zari zigezweho icyo gihe. Ageze mu mashuri yisumbuye nibwo yatangiye kujya akina amateatre, akabifatanya no kuvuga imivugo. Nyuma abanyarwanda nabo batangiye gukina filime, aza kubona filime yitwa Ikigeragezo cy'ubuzima. Akimara kubona rwose iyi filime yagaragayemo Aline Gahongayire, Bangenzi n'abandi bakinnyi ubu ngubu bakomeye cyane hano mu Rwanda, ni Aline yaboneye ko ibyo yabonaga nk'inzozi bishobora kuzabimamo akaba yavamo umukinnyi wa filime. Nyuma yo gusoza amasomo ye nibwo yaje gushaka nimero z'umuma wakinaga filime witwa Pauline, wakoze filime yitwa Ni Umukristu. Aramuhamagara bahurira mu gikari cyo kwa Rubangura, amugezaho igitekerezo cy'uko yifuza kuba umukinnyi wa filime. Byahuriranye n'uko umumama yari afite proje ya filime ari gukoraho, ahita atangira kumufasha. Filime ya mbere yakinnyemo yitwaga Bazirunge. Kugeza ubu ngubu amaze kugaragara muri filime zirenga 8. Kuri ubu azwi nka Biju wo muri filime yitwa Bamenya. Uretse kuba umukinnyi wa filime, ni umucuruzi ku Murindi. Ibintu by'ubucuruzi yatangiye kubikora akiri mu mashuri muri Uganda. Mu kiganiro twaganiriye kiri no kuri YouTube channel /TV, nicyo nakuyemo ijambo rya Hindura Ubuzima. Aline yaratubwiye ngo icya mbere cyatuma umuntu agera ku byo yifuza ni ukudacika intege, cyane cyane ariko ugakora ibintu ukunze. Burya ngo hamwe no gusenga, gukunda ibyo ukora no kudacika intege, nta na kimwe utageraho muri ubu buzima. Yashimangiye rya jambo rigira riti: mu bantu bose harimo abantu bose bakugirira neza n'abakugirira nabi. Nibyo mbabwira ngo uriya ubona nk'ingegera ashobora kuzaba ari gukorerera, uriya ugusekera ashobora no kutazanakuririra, uriya usuzugura ashobora kuba ari uvuga ijambo rya nyuma mu rubanza rwawe. Nibyo mbabwira ngo ufashe abapasiteri ijana wabonamo n'amabandi, ufashe n'amabandi ijana wabonamo n'abavugabutumwa. Aline yavuze ijambo rikomeye ariko rinatangaje ngo ku bijyanye n'Imana tujye twirinda gushyiramo ubwenge bwinshi. Yavuze ijambo rikomeye ngo ikibazo ufite nonaha ujye umenya ko hari undi muntu umaze imyaka runaka abana nacyo. Buri gihe hari undi muntu uri munsi yawe, ibyo uririramo hari undi ubiririra. Uri kurira kuko wabuzeyo kwishyura inzu, wibuke ko hari undi muntu umaze imyaka runaka adafite ahaba. Uri kurira kuko wabuze kugura inkweto, hari umuntu udafite ikirenge. Ibyo bamwe baririramo hari abandi babyifuza. Yaravuze ngo kubaho neza ni ukunyurwa n'ibyo ufite. Aranavuga ngo kwihutisha ibintu bituma ubaho nabi, ukanagwa mu mitego myinshi. Iyo ushatse ko byihuta burya birapfa, bituma ugwa mu mitego utakaguyemo. Aranavuga ngo hari igihe dushukwa n'amarangamutima akaturangaza, tukayerekeza ku bitari ngombwa, bikaduhuma amaso yo kwita ku by'ingenzi kuri twebwe. Amarangamutima burya ashobora kuduhuma amaso, tukirengagiza bya bindi bisobanuye byose mu buzima bwacu. Niyo mpamvu nujya gufata icyemezo ugomba kwirinda kuyoborwa n'amarangamutima. Mu byemezo ugiye gufata ujye ubanza urebe niba nta marangamutima biri inyuma. Nusanga birimo amarangamutima uretse gufata icyemezo. Yaravuze ngo ubuzima ubayeho niba bugushimishije, ntacyo bivuze uko abandi bose baba bagutekereza.
icyo baba bagutekerezaho nacyo kivuze upfa kuba ubuzima ubayeho bugushimishije. Yaravuze ngo buri gihe ujye wibaza iki kibazo, ese ko nazi uko ejo bizamera, ibyo nkwiye gukora uyu munsi nabikoze? Nibyo nyuma mbabwira ngo baho buri munsi nk'aho ari wo wanyuma, kubera ko hari igihe bizaba impamo. Kora ibyo usabwa buri munsi kuko ayo mahirwe ashobora kutazagaruka. Ni cya kibazo natangiye kare mbabaza, ese uyu munsi aba ari wo wanyuma kuri wowe, wakwishimira gukora ibyo uri gukora none ahangaha? Nusanga igisubizo ari yego, shyiramo imbaraga. Nusanga igisubizo ari oya, ni igihe nyacyo cyo guhindura paji. Yaravuze ngo kuba umuntu yagukorera ibibi birasanzwe kuruta uko umuntu yagukorera ibyiza. Kurarine kuba umuntu yagukorera ikibi nta kibazo kirimo, ni ibintu bisanzwe. Isi tugezemo biragoye ko umuntu yagukorera ikintu cyiza. Kuba umuntu agukoreye ikibi ni ibintu bisanzwe, kubera ko isi yuzuye ibibi. Ahubwo umuntu ugukoreye icyiza bijye bigushimisha rwose, binagutangaza. Abantu bazagutenguha, bazagukorera ibibi, ariko iyo wamaze kumenya yuko burya mu bantu bose harimo ababi benshi bazanagukorera ibibi byinshi, icyo gihe uba uri munini kuruta ibibazo, kuruta ibibi. Ibibazo baguteje bisanga uhagaze buguma rwose, ntabwo biguhungabanya, ntabwo utungurwa kubera ko wari ubyiteze. Yaravuze ngo gukundwa ni byiza kurusha gukunda, gukunda biravuna kuruta gukundwa. Byaba byiza ukunzwe nawe ugakunda, ariko icyiza cyane ni ugukundwa kuruta gukunda. Urukundo ruryoha iyo ukunzwe kuruta iyo ukunze. Gusa iyo mwembi mukundanye biba ari byiza kurusha. Ariko kuri Aline gukundwa ni byiza kuruta gukunda, kubera ko gukunda biravuna, biranababaza. Yavuze ijambo rikomeye ngo buri wese agira intsinzi ye. Aho uri nonaha hari uhabona nk'intsinzi ye, umwanya urimo nonaha hari uwubona nk'inzozi ze. Aho ngaho wicaye burya hari umuntu ubereye mu nzozi nonaha ngaha. Ubu hari umuntu wifuza kwicara kuri izi mikoro nicayeho, kandi uwo muntu ntabwo aryamye, arashaka gukabya inzozi ze. Kandi izo nzozi ni njye uzicayemo. Isi nuko imeze, ibyo ushaka nonaha ngaha hari ubirimo, ubirimo nawe hari ibindi ashaka. Tuzarinda dupfa gutyo, nagiye kwifuza bizashira. Kwiga kunyurwa burya nicyo cya mbere. Yaravuze ngo ubuzima bwacu mu makimbirane bumeze neza nk'ubw'imodoka ziri mu muhanda. Buri gihe iyo imodoka ebyiri zihuriye mu muhanda, imwe icanye amaremare, bisaba ko ngenzi yayo icana amatara magufi kugira ngo zibisikane. Mu makimbirane rero, nubona mugenzi wawe acanye maremare, byaba byiza wucanye amagufi kugira ngo mubisikane. Nimucana amaremare mwembi muzagongana. Umwanzi wawe nacana amaremare, byaba byiza ucanye magufi. Cana magufi rwose, wikomereza urugendo, haguma amagara. Uyu mukobwa yaratinyutse aravuga ngo amafaranga ni byose, kuko ngo ashobora kugura imitsi yo kubaho. Ushobora kuba urembye wabura amafaranga yo kugura imiti ugapfa, ariko uyabonye imitsi yawe yo kubaho ikaba yakwiyongera. Icyo gihe ngo amafaranga abaguze ubuzima. Tom Cruise yigeze kumbwira ngo niba hari ikintu cyenda kwegera byose ni amafaranga. Ku ruhande rumwe rero amafaranga ashobora kwitwa byose mu ndorerwamo iyingiyi, ariko ku rundi ruhande ntabwo amafaranga ari byose. Ntabwo ari byose, kuko aramutse ari byose umuntu yayagura n'urupfu. Ukayatanga ukaba wagura urupfu, wowe ugakomeza ukabaho kubera amafaranga ufite, akaba undi muntu uza akagupfira, cyangwa ukishyura umuntu akakurwarira. Ni wumva ububabare, yagura ububabare. Aramutse ari byose wayishyura, ni wumva ububabare undi muntu akababara mu mwanya wawe, nk'uko umwishyura n'ubundi akabira ibyuya kugira ngo akore akazi utagakoze.
niyo mpamvu biba byiza iyo amafaranga atakuyoboye ahubwo ukayayobora azagutwara aho ushaka hose ariko uzirinde kwa kubera umushoferi. Yaravuze ngo isomo rikomeye twakwigira ku rupfu ni uguca bugufi. Twese birangira ubuzima tubushoreje muri metero imwe. Isomo rikomeye twakwigira ku rupfu ni uguca bugufi. Aranavuga ngo ubukire n'ubukene biterwa no kubyumva mu bitekerezo byawe. Yaravuze ngo kurera neza no gukora inshingano nk'umubyeyi ni ukwereka umwana ikibi n'icyiza, umwana we akagenda yisobanurira agahitamo inzira azakurikiza. Ntabwo byashoboka ko urinda umwana wawe ikibi. Isi yuzuye ibibi, ahubwo toza umwana wawe kumenya icyiza n'ikibi, hanyuma ukagenda akura azagenda yihitiramo icyo akurikira. Nubwo yakwihitiramo ikibi, wowe waramutoje icyiza, nta rubanza ruzaba rukuriho. Ibyo wamutoje icyo gihe azabyigisha umwuzukuru wawe, azabyigisha umwana we, azabyigisha umwuzukuru wawe. Yaravuze ngo ibikorwa buri gihe ntabwo bijyana n'amagambo. Ibyo uvuga biva ku mutima, biva ku byo wemera, ariko ibyo ukora biva kuri kamere, no gukora ibyo ukunda birumvikana. Ntabwo buri gihe amagambo ajyana n'ibikorwa. Kuvuga biroroha kandi akenshi uvuga ibyo wemera, ariko gukora bisaba ubushake, bigasaba n'ubushobozi bw'umubiri. Hari ibyo wavuga ariko udafite ubushobozi bwo kuba wakora bitewe n'ubuzima ubayemo. Niyo mpamvu rero buri gihe atari ko amagambo ajyana n'ibikorwa. Iri jambo rirakomeye. Mu magambo yose Aline yavuze, reka nsoreze kuri aya ngaya. Yaravuze ngo igihe cyose urakaye, igihe cyose ufite umujinya, ujye wirinda gufata icyemezo, ujye wirinda kugira icyo ukora, ujye wirinda kugira icyo uvuga. Niba udashaka kwicuza, ikintu cyose ukoranye umujinya, ukoranye uburakari, uvuganye umujinya, uvuganye uburakari, kirangira wicujije. Aranavuga ngo ubuzima ni uguhorana inseko ku maso yawe, kabone n'ubwo imbogamizi zitabura. Uko byaba bisobanye kose ujye wisekera, bari ikibazo cy'igihe, igihe kizabisobanura. Ubuzima ni ukwishima nk'amahitamo. Mu magambo yose yavuze, reka nsoreze kuri iri ngiri. Yaravuze ngo ibanga ryo gutsinda ni uguhagarika kwifuza ugatangira gukora. Ni uguhagarika kwifuza ibyo ushaka ugatangira kubiharanira, kubikorera. Aya rero ni amagambo meza, amagambo y'inyamibwa yavuzwe na Aline Munezero, umukobwa muto ariko ufite mu mutwe, ufite ibitekerezo. Umubonye akina filime nko muri Bamenya, ushobora kumutekereza ukundi, ariko uyu mukobwa abaho ubuzima bwuzuye. Ni urugero rw'umukobwa wiyakiriye, ubaho ubuzima bwuzuye. Umubonye akina filime rwose wagira ngo ni biri hanze, ariko mu buzima busanzwe abaho ubuzima bwuzuye. Namushimira umwanya we yaduhaye hano mu nzu y'ibitabo, uruhare yagize, abamwifuje mwese, yaba kuri YouTube, yaba kuri Instagram. Nizere ko iri jambo ryabashimishije kandi mwarakoze cyane, mwaduhaye umuntu wa nyawe. Iri jambo ryagucitse duhure kuri YouTube channel -TV, genda ukore subscribe tujye tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima. Ushobora kumurikira kuri Instagram, kuri Twitter, kuri Facebook page. Kuri Instagram nitwa Dashimu 250, Dashimu 250. Kuri Twitter nuko nitwa, kuri Facebook page nitwa -TV.